Tekereza uhagaze imbere y'igitaka gikonje, mu ntoki zawe ufashe indabo z'amabara atandukanye, uzishyizeho urarize urangije uragenda. Kandi tuzi ko ururabo ntiruhindura impumuro yarwo bitewe n'aho ruri. Iyo ruri mu birori by'ubukwe rurahumura, iyo ruri kumva mu gahinda kenshi nabwo rurahumura. Ese wigeze utekereza impamvu ari indabo? Kuki atari amabuye? Kuki atari ibiryo? Kuki atari imyenda? Ubushakashatsi bwerekana ko uyu muhango ufite imizi mu myaka ibihumbi n'ibihumbi ishize. Uyu munsi tugiye kureba kubera iki abantu bashyira indabo ku mva. Inkomoko yabyo mu mateka ni isomo rikomeye bidusigira twebwe abakiri bazima. Ubushakashatsi bwakozwe n'abahanga mu bintu bya kera archaeologist mu gihugu cya Israel bwerekanye ko hashize imyaka ibihumbi n'ibihumbi, imyaka hagati ya ndetse na abantu bashyira indabo ku mva ntabwo ari ibya vuba. Igihe utereka indabo ku mva ntabwo uba uri gukora umuhango gusa, uba uri mu murongo umwe n'abasekuruza bacu kuva kera kose. Ariko rero harimo isomo rikomeye. Niba ushaka guha umuntu indabo zimuha akiri muzima, mubwire ko umukunda uyu munsi, kuko indabo dushyira ku mva uwo tuziha ntabwo azigera yumva impumuro yazo, ziba ari izacu twebwe abasigaye kugira ngo twihumurize. Mu bihe bya kera ntabwo imirambo yashyirwaga muri morgue nk'uko bimeze uyu munsi. Muri Roma ya kera cyangwa mu Bwongereza bwo mu kinyejana cya 16, imirambo yabaga iri mu nzu mu gihe cy'iminsi 3 cyangwa 4 abantu bayiba hafi. Ubushakashatsi bw'amateka bwerekana ko indabo zakoreshwaga nk'uburyo bwo guhisha impumuro y'umubiri watangiye kwangirika. Icyo gihe nta miti yari ihari, nta morgue zabagaho. Indabo zafashaga abaje gushyingura kwihanganira umwuka mubi. Ariko se niba uyu munsi dufite ibyo byose, kuki tugikomeza uyu muco? Menya kubera iki. Niyo mpamvu ndi hano. Ubundi abahanga bemeza ko urupfu nirwo rutwibutsa ko twagombaga gukunda, nirwo rutwibutsa ko twagombaga kubabarira. Indabo dushyira ku mva akenshi ziba ari amagambo tutavuze, ziba ari ndakubabarira tutavuze uwo muntu akiriho, ziba ari urakoze twimanye cyangwa se tutavuze igihe yari abikeneye. Iri ni ryo somo rikomeye nshaka ko wumva uyu munsi. Ntugategereze kuzagura ururabo rwo gushyira ku mva mu gihe ufite amahirwe yo kurushyira mu ntoki z'umuntu uyu munsi, kuko indabo ku mva ntizumvwa n'uwapfuye, ahubwo zumvwa n'umutima w'uwasigaye urimo kwicuza. Niba ushaka guha umuntu indabo, zimuha akiri muzima, mubwire ko umukunda mukiri kumwe. Ese kuki tuba abanyabuntu kumva kandi twarabaye abantu babi mu buzima busanzwe? Kuki uba intwari yo ku mafoto kandi warabaye umuhemu mu bikorwa? Iri ni ryo banga ry'indabo dushyira ku mva. Ziba ari ikimenyetso cy'uko twatsinzwe n'igihe. Ntukabike indabo zawe ngo uzazitange ku mva, ziha umuntu uyu munsi, kandi wibuke ko indabo ntabwo ari izigurwa gusa, ahubwo ni ijambo urakoze. Urwo ni ururabo. Imbabazi utanze ku muntu wagukoshereje, urwo ni ururabo. Ufata umwanya ukumva uwo mwashwanye mukongera kuba umwe, narwo ni ururabo. Genda uyu munsi uha uwo muntu ururabo rwe akigukeneye, kuko kumva ruzahumura mu bwonko bwawe gusa. Ejo ntabwo hazi, byashoboka ko utazanaharenza. Niyo mpamvu nkugira inama yo kubana na bose neza kandi mu mahoro. Ikiganiro cyo cyari kubera iki mukurikirana kuri Rwanda Event TV. Mugira amahoro.